Murakaza neza kuri Byikorere TV, turabashimira ko mwakoze subscribe. Nawe niba utarakora subscribe, wakora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu mavideo yacu y'ikoranabuhanga umunsi ku munsi. Uyu munsi ngiye kwereka ukuntu ushobora kuba wasaba icyangombwa cyangwa se wakwiyandikishiriza gukorera provisoire ya. Ni ibintu byoroshye, si ngombwa ngo utange amafaranga, wabikora kuri telefone yawe, biroroshye cyane cyane nk'uko tunyabuje. Uza kuri website ya Irembo, Irembo uko mubibona iyi link, cyangwa se kanandike ndayishyira muri description, ariko wandika gutya Irembo bisanzwe, wamara kujyaho igafunguka. Iyo ifungutse hazamo serivisi z'umuryango, serivisi zigiye zitandukanye. Iyi serivisi tugiye gusaba itangwa na polisi. Uza hano muri serivisi za polisi, ukaza hano handitse ngo kwiyandikisha gukora ibizamini byo gutwara ibinyabiziga, ugasaba, ugakanda hariya, hahita hazamo zimeze gutya, ugahitamo kwiyandikisha gukora ibinyabiziga kuri mudasobwa. Aha ha mudasobwa iyo uhahisemo hahita haza interface imeze gutya, wowe uhita ukanda kuri saba. Iyo ukanze gusaba, bagusaba gushyiramo irangamuntu yawe, nimero y'irangamuntu yawe, ubundi ukayandika ni 1, cyangwa se undi muntu uri gusabira ushobora kubikora, cyangwa se ugasabira undi 8 0 11 90 41 1. Iyo umaze gushyiramo amazina yitaza, ugahitamo ururimi ni Ikinyarwanda, itariki ushaka kuzakoraho, kuko amatariki y'imbere yararangiye, bageze mu kwa munani, reka ndebe mu kwa munani, tariki ya mbere z'ukwa munani, akarere uzakoreramo ni Nyarugenge, isaha ni saa 2, aho kizakorerwa ni Muhima Examination Center. Warangiza iyo umaze kuzuza ibi byose ukanda ibikurikira. Bagusaba aho bazajya bakohereza amakuru ajyanye n'ikizamini cyangwa se na dosiye yawe. Aha ngaha uhita ushyiramo nimero de telefone, nimero de telefone yawe cyangwa se y'uwo muntu uri gukorera, ugashyiramo nimero ye, ni imibare 10 0 7 8. Ushobora no gukoresha Tigo nayo iremera, warangiza ukandika ukemeza hano handitse ngo nemeje ko amakuru natanze ahagana aha ari ukuri kandi no nemeje amakuru natanze aha ngaha ko ari ukuri kandi ajyanye n'igihe. Warangiza ukemeza, iyo umaze kwemeza barakubwira ngo dosiye yawe yemewe cyangwa se ubusabe bwawe bwakiriwe, ikiba gisigaye ni ukwishyura. Iyo ushaka kwishyura kuri momo biroroshye cyane, Irembo ryarabyoroheje, ukanda kuri hano ishyura. Iyo wishyuye bikujyana ku buryo bihita bigusaba ko ufite amafaranga kuri mobile money, ako kanya amafaranga ukiyemeza ahita avaho, uhita ubona message ikubwira kwemeza transaction. Iyo nawe ufiteho ukoresha ino code ukajya ku mu agent wa BK cyangwa se undi mu agent akagufasha kwishyura.